Alo? Bite Sony? Nose kutaza ku kazi byagenze gute? Eh. Umva tebuka tebuka buse bose aje wamubwira iki? Ko wakerere koko? Eh. Umva tebuka pe? Okay. So, ako nukirirwa n'akazi kawe. Hmm. Ego. Uyu nawe no gukererwa kwe. Vanga. Ako. Ikarame mabuja. Urandoririnjije. Witaba ngeze iruhande. Ntushobora kwitaba nukuza wiru amaguru gusa. Mabuja, burangiye na nkunda gutinda mu bintu byo kwitaba. Birani ibiki biri kuri gaze mbona. Nari nkiza amazi ifirite. Nako inyanya. Injije. Ako mabuja. Injije. Amazi yo ko. Tetwa. Singavuge ngo mvugiremo. Yuko subwo mabuja. Mabuja ariko nafite n'ikibazo. Rogo twatwumvira. Mabuja kuvuga ngo mu rugo rwose bararwaye mama ararembye. Nagira ngo mpe kwenda ku mafaranga byibuze nk'ibihumbi 10 cyangwa 15. None ngiye kumusura ndebe nuko ameze ngire n'akantu mushyira mabuja. Guseka se mfitanye nawe gahunda ijyanye n'ibyo bintu. Ese ubwo si impamvu yumvikana yo? Siba. Vanga. Kara. Hano hamaze igihe kingana ute? Ubu ni byumweru 2 n'iminsi 3. Mhm. Uhemberwa iminsi ngahe? Uje ni byumweru 4. Okay, byumweru 4 bivuze neza. None ko numva utangiye se kuyasaba nta. Nari ngusabye kimwe cy'akabiri kukaricyo nari maze. Basi ngo umpayeho kimwe cy'akabiri cyangwa uyantize dore n'ubundi mabuje nabamaze irunguru urabona nkora neza ndibwiriza ibintu byose mbikora neza. Yego mumara runguwe. Yego. Yes, hello. I'm Sineza. Abakozi bose bagereye kugiye ku kazi. Gari rihangane n'amafaranga hari. Mabuja muri urugo naguhaburamo amafaranga rwose. Umva vanga, mbabari rureke kumvanga. Oya mabuja, none se rekamubwire. Ariko rwose bari. Hako suyu akasakumira umwabantu. None se nimba mama rwaye. Ngiyewe ndinde kuguma nkora. None se bwo niramuzi uko ngiye nahita nanigendera ngiye ngo. Mbona ivumbi simbona umuntu. Chaho vanga jya kuzinga twenda twakwa ugende reka kumvanga. Mabuja nkagenda ngiyewe. Kamabuja nimba mvuze kugenda yego ntago mba mvuze kugenda. Yego nabyo byaba ariko ntago byaba ubungu. Umva nkubwire vanga. Haburi teta nagereye kugisera kuburyo wamvanga kwihanganira uranyumva neza ariko wanyu ntukankoroge urukumva stress mfite nukaze kunyongerera izindi none se ubwo tubigenje gute tetwa moi tetwa eh toi hano badafuze ngo yakaze ni ntago mfite gaze yo gupfuguse njya gukuraho bira bintu ntagara se byamaze wakishize yego ntabwo ndibuze ntabwo ndibuze ntabwo meze neza gahunda zose zari zipanzwe abantu ubwo babwire yuko ntaboneka ndakubwiye ngo ubwire abantu yuko nari buze igihombo ni cyawe cyangwa ni cyanjye ubwire abantu bose twari dufitanye gahunda yuko ntaboneka turongera tuvugane mukanya. Hangara turongera tuvugane mukanya.
Mwije uto koko wica nk'inzara. Ubwo urifasha ugeretse akaguru ku kandi ntushaka kujya gukora. Eh? Ngo akoherereze nandi. Yo gukora iki se? Yo kujyana muri zirandaya zawe. Yo kujya hera. Umva nkubwire papa te. Hakubeshye. Kwirirwana nawe hano byo birabishye biragaze byatoye uruhumbe kurenza kuruta uko nakumva ajye mwazirandaya zawe ntiwambujije kujya mu kazi hari uwakubwiye ngo uze kuba hano murinzi kuryo wirirwa wicaye aha nakubuje kujya mu kazi ngo ujye koza ibyombo hari ikintu wicaye hano umarira koko kibi byo numva binukiye kurenza uko rwose na byarutwa nka kubura neza nkumva ko wajye mwazirandaya zawe Ako papa te uragira ngo tubane gute koko? Uragira tubane gute? Papa te urandumbiye. Urandumbiye. Mama Teta. Niryo zina ryanjye. Urari uri kunyibutsa ko nabyaye se? Mama Teta. Ongera utangire none ubundi bushye. Ibyo wavuze byose nta na kimwe numvaga. Ngaho utangire none ubu. Matwi wayatije. Aya matwi se ni umurimbo. Nta na kimwe wumvishe. Ubu nibwo ngiye kugutega amatwi ngaho uvuga. Ako papa te urabona gasuzuguru kunza naho papa te nzakubahuke Sonia Sonia ye uri hehe so much ngwino hano nyine ni sawa meze neza ari sina nugo hasuhoza Sam Suzy Hunger. Gaki and she twitches. Now you come on my garambazich. So, was cobble some gear and gonna get it woozy. Nagamizanese. What the color as he calls an ezer, and I go at you, Hajin. Boss Nagaza. Yeah, Nagari woos. No, can I leave? Yeah, I just said, I know Cassie Jackers. So, I'm busy. I reckon of a gamizing one of the chores that you call me. Ikibazo njye si by'ibibazo by'ibyo birandewe nshaka nuko avuge gutyo gusumva boss yagira ikibazo ukishima ubu se niba afite ibibazo byo mu rugo rwe njye byumva bindeba se njye hano mba naje mu kazi ya waje mu kazi ariko nawe urabyumva nk'umukozi we kandi boss urabizi ko ari umuntu mwiza so umuntu mwiza kuba ari umuntu mwiza se n'ibibazo byo njye nawe biduhuriye None se urumva agize ikibazo gikomeye nta nubwo twagiye boss ngo tumusure. Nje Sonia mfata umwanya wawe ngiye kureba boss. Yakubwiye ko arwaye? Oya. Iyo arwaye nyine turajya kwa muganga rero tumusura kugira ngo nagiye mu rugo. Se ubona ngiye gukora yezu. Nyine kuntu maze iminsi imubona n'ukuntu numvaga avuga numvaga kabisa ari umuntu utameze neza ariko. Se nari impumu ufite niza ye muko. Oya ntago ari impuwe pe. Sonia ntago ari impuwe. Ibintu nk'ibyo ngibyo umzana ho simba nzibyari magari mu nuno banaje hano naje umuntu n'ubu muntu none se boss wacu umuntu se umuntu n'amafaranga bihuriye banaje mu kazi ke sibyo hano duhuzwe n'iki duhuzwa nakazi ubu se ngiye nkoza akazi ke nayo nabwo yanyirukana byo kumbira ngo ngafite ibibazo iki kizo niwe yabibwiye mu byigumanira ibibazo byanyu akazi ke nkakura neza uko kansaba mba ndabanga andi mbo gutunara hano hanze nikwiruka ngo mubakiriya None ngo niba atari buze ni uko nyine afite ibyintu byo arimo. Nanjye mba naje mu kazi kanjye. Siko bimeze. Izo renge zindi uri kunza naho ngo bossing, ngo ibibazo, ngo he, ntabwo bindeba bebe. Oya sha Sonia. Urabizi hano tumeze nka family. Ntangire bundi bushya. Amatwi wari wayatije. Ubu nibwo ngiye kugutega amatwi ngaho vuga. Vuga kabisa. None nkumve. Ni umurimbo. Ayo ufite ndi kubonaho. Ako papa te uragira nzakubahuke nzakubaho kubibone ako waruzi nikindi ibi byose nuko nkubaha ibi byose nuko nkubaha ngagerageza ngagucira bugufi papa te nzakubahuke kukaho bigeze nawe nagukinyubaha mateta kwabakwerereza amafaranga ko byatangiye untera hejuru muri salon nkakwihorera nkaza nkicara nga wampa bari kwa ukicara sa wicaranye iki abandi bagaba kubo bari kubira icyo bari gushakira umuryango wawo bari gukubara wowe wicaye wicaje uri kwiyenza ndi kwiyenza se nkwicaye ku mutwe uri kwiyenza aho urabona umugabo byukira mu rugo yicaye ubwo uraje avuge ibyayi munzanire ibiryo muzani
uri umugabo arya ruko yakoze papate nukaba uri umugabo kwirwa yicaye gusa iyo uticaye ureba umuntu utuma avuga avuga nabi uburi mu ndaya utari mu ndaya uba waje hano guteza impagarara wagiye wundi mu kazi ubundi bibyo nibiki wagiye mu kazira nkundi uri mugabo nyabacyubyuka yicaye uburaje urebezwe urebezwe ibyo nakare Teta nkubone nacicitse ngugire ngo nuko ntafite umuntu wa kuvuga Nubone nakurebye ndakwihorera ngugire ngo naniwe kuba nakoresha imbaraga mfite muri aka kanya aba nge uravuze ngo ugiye kumubita ngugiye kumubita papa te sha papa te nkubita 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 ubwo wiyemeje papa te nkubita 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 n'umundi teta naga hari nkubita umundi uba wigira umuntu mwiza teta yamara kurenga umuryango ugashaka kunyereka papate nkubita do ndateze nkubita papate nkubita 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 papate imbaraga izihe imbaraga se izihe imbaraga abandi bagabo ko bagira imbaraga zirwanira igihugu zikorera ingo zabo wofite imbaraga zo kwirirwa gukubita abagore ariko nzasare nicyo kintu kizakunezeza wasaze se sare aho papate urabona utagiye kuzangira umuze uvuze ngo iki maze gukecura kwera ibibazo by'uru rugo papate uransajishije papate ungize ingoroji papate reba ukuntu nsigaye nsa ngende isiga amavuta ntamfata kubera bareka biri mvuye imbere ngehe rimwe ngehe kabiri papate ngehe ako papate kuri kunera ubwoba nkubita nkubita papate kandi urashaka umwiyenzo nkubita nguhe mwiyenzo se urashaka umwiyenzo ariko aho menye ubona ntavuga ubundi mama teta ako ubona rabyiganye nange njya kumurenge nzamura amaboko ngo ngiye ngo gusezerana ngo numugabo papa te iyo menye yuko naherekeje abandi bagore ngo ngiye gusezerana nkumanika akaboko ntazabasha kongera kumanuka papa te ngano no nkubita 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 papa te mbwira ngo ibyo amafamiye famiye zanyu nazisize ko mpazi ubundi bite byawe kamubwire sibyo ubundi ninde wakuzanye mu kabari umuntu akuzanye mu kabari w'umuntu wenyine ufite ikibazo warukwiye kwigira ngo kwisengera ukabwiriza cyangwa se bakaguha rakire tukajya ukoropa mu nsengero ako wakosoni hari ibintu bitiranye kuza mu kabari ni ugukora n'akazi n'akazi nk'akandi no gushaka amafaranga ntabwo bivuze ariko ngo nje mu kabari ngugira umutima mubi wese wo mu kabari rero wa mwana oya sibyo so ni mfa kuba nkora akazi kanjye neza ariko ntabwo bikwiye ko nabona umuntu rero muntu ufite hano kihuze ko wagiye muri sekretari wo mu biro Nelson nugera ikibazo sinzagusure nzabikubwira nyine n'uzi uzabyihorera cyangwa ushobora no kuba utazi kuvuga ko wagize ikibazo ariko nkagufiringa basoneye ukuntu numvise avuganaga ameze neza kwa bigize ibintu biri big deal ibazo bya boss muri nge birandewe tuvuga ibindi bibi bya boss nari mubiye kuntu nabyumvaga tubyihorera tutaza gupfa ubusa nakubwiye ngo niba afite ibibazo bye mu rugo rwe ibyo bintu biratureba wacije wama wacu ubwenge wowe ibintu uri murumva ari byo banza utekereza ku kantu ako kumusona nago ari big deal ndakubaza abantu tubize araho utansubije niba afite ibibazo bye mu rugo rwe ibyo bintu birakureba oya tubize Nibutanye kwandeba kuko ndu umukozi. Eh, uko mana ubu bwo ngiye kukwiga we na boss, menye ibyo. Oya, ntacyo nyiga kuvuga ngo Sony, nago mvuze ngo nakwijyana twamusura, nago mvuze tugiye none ariko. Abantu basura bo niba rwanye nzamusura kwa muganga. Sibyo? Nibazo byo byo afite mu rugo nago binde, wambabarira, kanje gukomeza. So Sony, kora ibyo ushaka tu. Urabona ibintu ubukoze? Urabona ibintu ubuse kukoze wowe ari wowe? Indubikora, indubikora si weho. Nga papa te nkubita. Vanga nagiye nkubita.
nkubita ndavuze ngo nkubita papate nkubita no wandi wigize umugabo w'inganzwa kunyenza kuva umugabo w'inganzwa wirigo yiceye wakomeje kunyenza kuva kare ako nkuyenza nkuyenza hiki nkuyenza hiki urahuri guhamagaza ngo mugire vuba ngamafaranga ngo muyohereze uyakoresha iki papate uyakoresha iki ko nubundi nyagusa bukambira ko ntayo ufite uyakoresha iki mu gitondo nakubwiye ngo hari ingenge zagenda ubure cyangwa mbirukane iyo nkuru nagarishya mu mazi niba ari byo n'iryari se nakubura iyo wagiye mwa bari abagore mba ngufite wari uruhinja mfata nkajisha nkashyira mu mugongo ku buryo utancika he nzakwizirika wose ibyo ubunkangisha ngo uzagenda umva papate noneho nkubwire nkubwize ukuri urumva ubu ndakenyeye mama Teta wari usanzwe uzi ngiye kugushyiraho igitutu ngiye kugushyiraho igitutu ibyo wivugishwa muzansiga muzagira ute ni indirimbo maze kumenyera muri uru rugo uragira koko noneho ngiyewe mama Teta na mfata makazu nyashire koko ku mutwe ko numva noneho ngiye gusara ibyo uru rugo nawe stress yawe buri mwanya buri mwanya buri mwanya buri mwanya wa none se umva tuza gake tuvugane ukibwira yuko muri umva nkubwire noneho bigeze Juri uwo mukobwa sinkeneye kongera kuvugana nawe nta kinyabupfura niba yarorowe niba yararezwe sinzi wagira atoraguwe muri Mondis amagambo avuga ntagara y'umuntu muzima sinkeneye kongera kuvugana nawe umva nkubwire uya ariko umva twumvikane noneho tugendanye ibyo bimenyetse ari kurogotwa yuko afite yabizicyuya byamuyagije urumva ntabwo ndushya kubikenera ibimenyetso ni ngiye ubikeneye kandi ntabikeneye nayo mafaranga avuga ntayo yabona uri kumva mubwira ngendeshe gake hako sibi ni ibiki koko ndebe igitutu muri kunciraho buri mwanya buri mwanya koru za buri mwanya message za buri mwanya ese ubwo sinje ukeneye ibyo bimenyetso hako zikusetsa hako umva nkubwire nshuti yanjye ubu bimeze nko kugurana urukumva arame ibyo bimenyetso muwa amafaranga yanjye iyo rero stress ari kugushyiraho buri mwanya buri mwanya buri mwanya buri mwanya ese nta nubwo mushobora no gutuma umuntu atuzaho iki oya oya umva please umubwire ntiyongere no kumamagara niyongere no kumamagara ura mukobwa namuhaze ni umva namuhaze ndi hafi yo kumuruka angezaho niba ari ibyo bimenyetso akomeza bifate urukumva nanjye ndabikeneye kandi byanga byakunda amafaranga kuye kuboneka okay aha urakoze cyane noneho namereza umwanya n'Imana ishobora no kumfasha n'uyu munsi nkararanya muhaye ariko ibintu byo kunshyira igitutu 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 nkaho muri mideni nkaho nawe arindi marega arindimo neza ndamuha amafaranga adafite nawe ibyo akwiye kumereza sawa rero mumbabarire mumereze amahoro pe please mwongeye kumamagara ndabizi kandi ninjye ubikeneye hato na hato bitaza no Sawa, tuve mu bintu by'amagambo. Ndayaze pe. Aho bigeze ndumva ngiye kwiruka ku muhanda ngatora amashashi. Vanga!